urebera Imana mu bishoboka kubaho. Iyo udafitiye Imana icyizere urapfa. Mwene data reka nkubwire, Imana yacu niyo kwizerwa no ku munota wa nyuma. Haleluya. Imana yakibeshaho. Kuyiringira ni ukubaho, kuyizera ni ukubaho. Ibidashobokera abantu ku Mana birashoboka. Ibyo wabonaga bitakunda ku Mana birakunda. Haleluya. Yesu nahabwa icyubahiro cyane. Uko ni ukwizera kubeshaho. Amen. Kwizera Imana ni ukubaho. Kwizera Imana ni ubuzima. Uba wizeye utazahemuka, uba wizeye utazapfa, uba wizeye utazacirwaho iteka, ahubwo uba wizeye uzaciraho iteka. Ntabwo uba wizeye uzacirwaho iteka, ahubwo uba wizeye uzaciraho iteka. Ntabwo uba wizeye uzahabwa ibihembo, uba wizeye utanga ibihembo. Haleluya. Imana yacu itanga ibihembo. Amina. Imana yacu itanga ubuzima. Imana yacu itanga amahoro. Imana yacu itanga igihugu. Imana yacu itanga ibyo kurya. Imana yacu itanga ibyo kwambara. Imana yacu itanga ubugingo. Haleluya. Imana